Kasoza, ndi Olivier Ngabire. Uyu munsi rero nkaba ngiye kubereka uburyo ushobora gutesharija amafilime, ugatesharija indirimbo, amasoftware menshi cyane utashobora kubona bikoreye muri Google. Ibyo ngibyo ukabitesharija mu buryo bwose ukoresheje ibyo bita torrent. Torrent rero ni amafayili, ni utuntu duto duto bashyira kuri internet, ariko ako kantu wagakirikaho kakaba gafite nka filime kabitse cyangwa gafite nk'amaporogaramu kabitse. Kugira ngo rero ukoreshe torrent, ikintu cya mbere ugomba kuba ufite internet na browser, harimo Mozilla, Internet Explorer, harimo Google Chrome n'izindi. Ubwo rero wakoresha iyo ushaka. Ikindi kintu cya kabiri ugomba kuba ufite porogaramu ya torrent. Porogaramu ifunguye amatorrent, ingero harimo Vuze, uTorrent, bTorrent n'izindi. Ikintu cya mbere twamara gukora ni ukubanza tugatesheriza ino porogaramu imwe muri izi. Tukajya muri Google ukaza ukandikamo iyo nkunda gukoresha njyewe nanabagiraho inama nzajya mukoresha cyane niyo bita Vuze. Tufata iya mbere ije Vuze Downloader. Vuze Downloader ukaba tujya kuri ino website yabo vuze.com. Iyo uhageze kuri ino website rero bahita bakubwira niba ushaka gutesheriza ino Vuze, ugahita ukanda OK ugahita uyitesheriza, ugategereza ko irangira maze ukayinstala. Nzi ko mwese mumaze kumyinstala, ni ugukirikaho double click, asigaye ugakanda ama next. Iyo umaze kuyinstala ino porogaramu yahita Vuze rero nta kintu kiba gisigaye, haba hasigaye kujya gutesheriza amatorrent. Ikintu ukora ugiye gutesheriza umaze kuyinstala Vuze, naguha urutonde rwa website uzakoreraho torrent ya mbere bayita www.kastorrent.ph. ya kabiri yitwa www.isohunt.com. ya gatatu wajya ukuraho amafilime yitwa extratorrent.com. ya kane wayita pictorrent.com. ya gatanu www.thepiratebay.org. izi website uko ari eshanu nizo website nkunda gukoresha amatorrent ko zikurikirana, ariko bitewe nawe uko uzajya ugenda ushakisha hirya no hino uzajya ubona andi ma website ushobora gukoresha muri torrent. Kabisure imwe muri izo pickus.to cyangwa .ph, ukoresha icyo ushaka. Nkuko mubibona hano murabona ko bariho amafilime mashyashya, urabona nk'aha muri movie harimo G.I. Joe na filime ziko ari nshyashya, This is the End nayo ni nshyashya, ni 2013 gusa. Urabona hano mu matorrent name muri show biba biri mu makategori, harimo amaseri. Hano urabona ko imiziki bihari, game ziba zihari, application Adobe Dream Weaver full, Windows 7 urabona ko nayo irahari, ibyinshi cyane urabona Active Data Studio, Face Studio, Microsoft Office, Limitless, haba harimo ibintu byinshi cyane mu matorrent. Noneho wowe bitewe n'ibyo ushaka ukaza ukavuga ngo ngiye ndashaka kwitesharijira iyi filime, ukayikirikaho. Iyo umaze gukirika kuri ino filime urategereza, ukaza ino linki, noneho akabona handitse Download Torrent. Handitse Download Torrent niho ukanda kugira ngo utesharije iyo torrent nyine, bagahita bakubwira ko ibaye komple. Noneho ubona irangije kwitesharija, ngiyi hano bahita bavuga torrent. Kano gafishiye, kano kantu gatoya niko bita torrent. Aka rero niko ukirikaho kakagenda kagafungura filime nka filime yayo. Urabona ko gafunguye filime ihisiza, ntabwo igice kiri torrent, igiye gutangira kwitesharije. Bitewe n'uko interineti yihuta rero filime yawe ikarangira ukayireba. Ushobora no kuza hano kuri extra torrent, nayo ni nziza, ugahitamo ni kimwe, byose ni kimwe, ugahitamo filime ushaka cyangwa se ugahitamo software ushaka, naho wikirikaho noneho nayo igafunguka muri Vuze. Icyiza cy'amatorrent rero ni uko ibintu hafi ya byose biba biriho, amasoftware yose aba ariho, amafilime yose aba ariho. Kandi ikindi cyiza cyayo kubera ko uri gukoresha Vuze, ubwo iyo uri gutesharija umuriro ukagenda cyangwa connection ikabura, ntabwo ejo wongera gutangira ya zero, biraza bigakomerezaho byari bigejeje paka igihe torrent zawe zuzurira. Ushaka kumenya rero
urundi rutonde rw'ama website rw'imbuga za interineti zitanga amatorenti, ukandikamo top torrent site cyangwa website, ubwo bahita bakwereka muri iyi lisite ugasoma wenda amatop 30 y'amatorrent site meza ariho akaba ariho bajya gukoresha. Murakoze rero, byari by'uyu munsi nizo tutorial nari nabateguriye. Mukomeze mubane n'Imana rero ibengabire.